Kera habayeho umugabo akitwa Kamonyo, nyina akitwa Nyirakimonyo, ise akitwa Kimonyo, umugore wa Kamonyo akitwa Nyirakamonyo. Kamonyo yari umujura washize ibyuya. Umunsi umwe Kamonyo abwira umugore we ati: "Ubu ngiye kwiba ibwami." Umugore ati: "Uzakora ishyano, nibagufata bazatumarira ku icumu." Kamonyo aramubwira ati: "Ceceka wa mugore we, ngaho urabeho." Umugore aramusubiza ati: "Uraza amahoro." Nuko Kamonyo aragenda, ageze aho abashumba b'umwami baragiye inka, ati: "Nimwanyihakira nkajya mbafasha kuragira." Baramusubiza bati: "Tuzagushyira umwami umubwire ko ushaka ubuhake." Nuko aragenda abibwira umwami, umwami aramubwira ati: "Genda ufashe abandi kuragira." Kamonyo ajya kuragira inka hamwe n'abandi. Bwije bacyura inka, Kamonyo abwira abashumba ati: "Mumaze iminsi murarira inka, none nimusinzire, uyu munsi ndazirarira. Ndumva ari nta bitotsi mfite. Ninumva bimfashe kandi ndababyutsa nanjye ndyame." Abashumba barabyemera, bararyama barasinzira. Nuko Kamonyo areba inka z'imishishe, arazishorera arazijyana. Abandi bakangutse barumirwa, barabazanya ngo: "Inka z'umwami zirihe?" Kamonyo yazibye. Nuko baragenda bajya kubibwira umwami, maze abategeka ko bakurikira Kamonyo bakamwaka inka ze. Baragenda baramukurikira, basanga Kamonyo yambutse imigezi n'imigezi, inka zafashe hakurya. Kamonyo arababwira ati: "Ni njyewe Kamonyo, na mama ni Nyirakimonyo, na data yitwa Kimonyo, n'umugore wanjye akitwa Nyirakamonyo. Mwibwiraga rero ko mumpatse, dore inka zanyu ndazijyanye, kandi mubwire umwami ko nzamwiba n'umwambaro yambaye." Nuko Kamonyo ashorera inka, ageze iwe abwira umugore we ati: "Wantumbiwe, ngwino urebe inka nziza nzanye. Nabwiye umwami ko nzamwiba n'umwambaro yambaye." Umugore ati: "Yewe, ntawe uhirwa kabiri, ubutaha bazagufata kandi uzabibona." Nuko Kamonyo asubira ajya kwiba imyambaro y'umwami. Bukeye bwaho agura itabi ry'igikwi, ararihambira, araboneza n'ibwami. Ahagera nijoro, atambuka abararirizi ntibamenya ko ari umujura. Kamonyo arangije yinjira mu nzu y'umwami, arurira ajya ku rusenge, maze atekera itabi aratumura. Umwami arangije ati: "Tse!" Ati: "Uwo muntu ninde unywa itabi ryiza ntaranywa aho nabereye?" Bose barirahira ngo ni ryiza koko. Nuko Kamonyo aratumura aratumura. Umwami arongera ati: "Tse!" Ati: "Yemwe basha, ubanza ari Kamonyo wagarutse kunyiba, nimurebe aho yihishe." Abari aho bose barasohoka bajya gushakisha Kamonyo hanze, mu rugo rwo mu gikari hose, ndetse n'umwami ajyana nawe. Kamonyo abonye bose ko bavuye mu nzu, amanuka ku rusenge asanga umugore w'umwami ku buriri, aramubwira ati: "Mpereza umwambaro mwiza ntabarane n'abandi, umpereze n'inkanda twari twiyoroshe nyifubike, hari imbeho nyinshi, ndayikoherereza izuba rirashe. Umpereze n'agacuma ntukumusa." Umugore arabimuhereza, nuko Kamonyo ariyamukira. Umwami n'abagaragu be bamaze guheba umujura, barahindukira. Umwami abwira umugore we ati: "Mpereza inzoga nsomeho." Umugore ati: "Si wowe umaze kuyinywa nonaha? None se kandi uranyaka indi y'iki?" Umwami ati: "Natabaye kandi ngaruka kunywa nte?" Umugore ati: "Wanyatse umwambaro wawe, unyaka n'inkanda twari twiyoroshe, unyaka n'agacuma ko gutsinda abasi ngo ubone uko gutabara, byose nabiguhaye." Umwami aramusubiza ati: "Ni cya cyago Kamonyo ye." Ati: "Nimucyo tumukurikire." Nuko baragenda, bageze ku ngezi babona Kamonyo yibereye hakurya. Kamonyo arangije arababwira ati: "Ninjye Kamonyo watwaye imyambaro y'umwami." Ati: "Nshigaje kumwiba rimwe risa nkarekera aho ngaho, sinzongere kumwiba ukundi." Nuko Kamonyo arangije ajya kwiba umugeni w'umwami. Hashize iminsi umwami ashaka kuzana umugore wa kabiri, Kamonyo akaba yarabimenye kera ibyo umwami agiye gukora. Ku munsi wo gushyingira Kamonyo yari yageze ibwami. Kamonyo yari yatiye umugore we inkanda nziza cyane n'imikako ye n'ubutega bwe n'umwitero. Ubukwe butashye, Kamonyo arakenyera aritera, arizihirwa koko. Yambara n'ubutega ku maguru, atamiriza imikako ku mutwe, maze aragenda. Umugeni akiri mu nzira ariko hafi, arahamagara ati: "Nimundinde, ndi nyirasenge w'umwana." Nuko barahagarara, bamwe bajya gushaka indi ngobyi baramuheka. Baragenda baza gusesekara ibwami, bahageze abakwe baricazwa, baranywa barabyina. Biratinda umugeni ati ndashaka kwituma. Kamonyo amufata ukuboko ati ngwino nguherekeze. Baragenda. Abandi bakobwa bagize ngo nabo baramuherekeza, Kamonyo aranga ati ntimuze kundogera umwana. Nuko Kamonyo ajyana n'umugeni bonyine. Baragenda, umukobwa ati ngiye hariya. Kamonyo ati hehe? Ino bararoga, nibahabona bazakorogeramo. Kamonyo ati hangane, nitugera hakurya y'ingezi nta barozi bahaba, ndakwereka aho ujya kwituma. Baragenda no hakurya y'ingezi, Kamonyo ati ninjye Kamonyo, ngaho ukora ibyo ukora, ndakujyanye hehe no kuba umwamikazi. Uwo mugeni ahera ko ararira. Kamonyo aramushorera amucyura iwe. Burira aramurongora. Uko bakabyinnye abakobwa n'abagore bategereza umugeni baraheba. Bajya no kumushaka bayoberwa inzira yaciyemo. Nuko babibwira umwami. Umwami ati icyago Kamonyo yamujyanye. Ati nimumukurikire Kamonyo, yambwiye ko ashigaje kunyiba ikintu kimwe kandi gikomeye, maze agacikira aho ntiyongere kunyiba ukundi. Nuko Kamonyo ati nimugende mubwire umwami ko ari ubwa nyuma mwiba, ninongera kumwiba azanyice. Umwami ati nuko urakoze. Nuko Kamonyo arangije abwira umugore we mukuru ati dore mukeba wawe nkuzaniye, n'impaka zawe nanjye zirashize. Abagore be bombi arabihanangiriza ati muzira kwangana, mubane neza. Nuko abagore babana neza, Kamonyo nawe ntiyongera kwiba ukundi. Si njye wahera, hahera umugani wa Kamonyo.